Education updates on Afrodaxin. Ku itariki ya gatanu kwakira buri mwaka ku isi hizizwa umunsi mpuzamahanga wahariwe mwarimu mu Rwanda bitewe n'impamvu zitandukanye zirimo itangira ry'amashuri ishyirwa mu myanya ry'abarimu bashya uyu munsi wimuriwe kuri itariki ya 14 ukuboza 2023. Nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi Spari Twagira Yezu yagize ati icyo tutaha abarimu nicyo tudafite. Ibyo yabivuze mu ijambo yagejeje kubitabiriye umunsi mpuzamahanga wa mwarimu ku rwego rw'igihugu mu Intare Conference Arena mu karere ka Gasabo. Yanashimiye muri rusange uruhare rw'abarimu mu iterambere ry'igihugu. Ndagira ngo muri uyu mwanya dutega amatwi ijambo ry'umushyitsi akaba n'umusanga mukuru nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi uyu mwanya n'uwanyu. Thank you very much to the teacher representative. Now, without further ado, let us welcome to the stage the guest of honor, Minister of Education. A huge round of applause. Banyakubahwa ba ministry, bayobozi batandukanye mwaje kwifatanya natwe. Barimo barezi bafatanya bikorwa mu burezi ndabashuje mwese kandi mbifurije umunsi mwiza wahariwe mwarimu. Ndagira ngo kandi nsuze by'umwihariko abadukurikiye bose abarimu bari mu munsi mukuru wabo hirya no hino mu gihugu. Uyu munsi turizihiza ku nshuro ya 24 umunsi wahariye abarimu mu Rwanda. Kandi nkuko twakomeje kubyumva ufite insanganyamatsiko igira iti the teachers we need for the education we want, cyangwa se abarimu dukeneye mu burezi twifuza. Bayobozi batandukanye mwaje kwifatanya natwe barimu barezi, uruhare n'ubwitange by'abarimu ni umusingi uhamye mu burezi n'uburere bikwiye mu byiciro byose. Abarimu rero mukaba muri abo gushimirwa akazi gakomeye mukomeza gukorera igihugu cyacu. Ndagira ngo mu ntiza amashyi menshi dushimira abarimu bose ari abari hano ndetse na buri wese yibuka mwarimu we. Kuri uyu munsi abarimu n'abayobozi batandukanye bafite aho bahuriye n'uburezi bahuriye hamwe mu mirenge ngo baganire binegure bishima bikurikije umusaruro bagezeho uyu mwaka. Umwihariko mu mitsindire y'abanyeshuri mu bizamini bya leta ku rwego rw'igihugu umunsi mukuru wabereye ku Intare Conference Arena mu karere ka Gasabo. Kuri uyu munsi nibwo hahembwa abarimu b'indashyikirwa uyu mwaka amashuri yatsindishije kurusha ayandi ndetse n'abayobozi bayo. Rero mukaba muri abo gushimirwa akazi gakomeye mukomeza gukorera igihugu cyacu. Ndagira ngo mu ntiza amashyi menshi dushimira abarimu bose. Mwarimu birumvikana ko afite umwanya w'ingenzi mu nzira y'iterambere ry'u Rwanda rurimo kuko guha ubumenyi n'ubushobozi abaturarwanda biza imbere. Ibi bigaragarira mu cyerekezo cya 2050 no muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7. Iterambere ry'igihugu cyacu nta handi ryashingira atari ku munyarwanda ushoboye ufite ubumenyi ndetse n'indangagaciro z'umuco nyarwanda. Mwarimu rero akaba afite uruhare ntagereranywa mu kubaka uyu munyarwanda. Nk'uko mubizi kandi mu gushima mwarimu no guhora tuzirikana uruhare rw'iterambere ry'igihugu, leta y'u Rwanda igenda ishyiraho gahunda zitandukanye mu kuzamura imibereho myiza ya mwarimu. Ndahamya ko twese twishimira ibigenda bikorwa harimo no kongera umushahara wa mwarimu no gutera inkunga koperative yacu umwarimu Sako. Aha ndagira ngo nshimire cyane umwarimu Sako kuri serivisi nziza igenda iduha nka banki, ariko nanone no mu mbaraga igenda ishyira mu iterambere rya mwarimu hanze y'ishuri.